Mvuye mu rugo ndiye akanyama karamba. Nje guca umuci, nze guca umuti wa muzehe. Reka nkubwire rero, rino shyamba ntabwo uzi ukuntu riteye. Iri shyamba bicaramo abantu bakabamburiramo. Ahubwo none uzanye n'igifuka ngo uje guca umuti. Cyane nimba ari uko bimeze rero ubwo, ariko ntacyo, ndawuca mpite nzamuka. Hano usanzwe uhazi? Ni n'ubwa mbere naba nari mpageze. Ubwa mbere murabuye rero, nuramuka winjiye muri rino shyamba, habamo abicanyi bya hano nyabyo. ngaha barakwambura ibintu byose, inkweto, ipantaro, buri kintu cyose, n'agakandara niba gafite nako baragafite. Ntawe ngira rwose. Niyo mahirwe yawe. Niyo mahirwe. Umva rero, murabura akantu. Njyewe ahangaha nkunda kuhaca buri munsi, bagashaka kunyambura nkabacika. N'ubu ngubu nciye ahangaha ndi kwirukanka nyine, ndi kubakata ngo ndebe ko nahura nabo. Niwe nabona guturuka igihe urimo ugenda ukebaguza ukebaguza. Reka rero murabura ibintu bizima. Sha we, Ushaka gusubirira inyuma bakakata kwiciramo hano ukitahira. Sha we, niwe bagukubita banaguhohoteye, kuko byarangiye kera nimba waragize aho kwambara amarinete. Baba bashaka nyine kwanyambura ngo ujye kuyagurisha ukuremo ibiceri nyine, si ubazi se abicanyi kandi bashakira amafaranga. Oya, hose barayahashakira. Umva rero, njyewe ngo niviriyemo abandi batanasanga ahangaha. Ubwo Reka njyewe nanjye nigendere. Ahubwo reka mucingire vuba vuba. Turaza guhura wambaye Turaza guhurira muri karitsiye. Urabona wambaye ubusa. Ubusa. Umva se rwose, wataka umuntu kuri sérieux. Wanyu gushaka ibiceri yawe. Sawa, wowe bashaka ukaba umuntu. Ubuki? Ubwo umuntu wa mbere guca hano mu muhanda vuba vuba Muri ubu mwanya Jewe umumbarire. Ubundi kuva wanaza ntabwo uranyibwira, bakwita? Ngiye banyita Isamara. Isa. Isa, kuranga tukurebe neza, ntabwo nakumenya. Reka njye twese turi akazi kamwe. Noneho ikindi, Si ufata se. Ikindi kintu nanone, ahangaha abantu basa nkaho baba batuvumbuye, kumva ucunga ukuntu tubona wongeye kuvumbura ushaka byose, kuko njye mfite imyenda y'akazi, ariko dore ntabwo ndi kuyambara muri ino minsi. Ariko nyine uko bishoboka byose uburi sérieux, kanze umuhuze n'undi mukapo wanjye ngo muciringe. Hamagara iyo kadagize, dushaka amafaranga mwana. Izi nimero ndazibukara. Si umuntu urasa boro zirenze, uracyahagaze mu matushe. Vodafone ni bagahita bavuga ati iki ngiki nibwo n'igicanyo wowe. Akuzikari. Kuba abicanyi ajya amafaranga man, abicanyi ibisambo bijya amafaranga. Noneho bari abaswera bo kuri polisi, bari abajamara, ukuntu usigaye ujyayo waba ufite agasimati bagahita bakuraburiza, bagahita bakabika. Ahubwo ikindi kintu, reka ko abajama benshi bamwe baje mu by'amatabi, urumva, ariko natwe nubwo tubikora nyine, nubwo tubikora nta keza kabyo, niba dufata bazayamenera. Ese ubu ni ubuzima ari iki mwana? Twahaze ubuzima, ariko nyine ibyanga byakunda nyine gahunda bari imwe. Kanze mukora ingeno mbi. Arava kuri se. Amafaranga, ariko we rya shyamba handi nyine kweretse ahantu, hari n'azamukira ya shyamba, ni uguhita mukorenga akazi. Hamwe ejo bundi hatakiraga umuntu. Hariya uriya ni tugwa tumukabye mana, amafaranga yarabuze. Bamwe muri ibyihebe zahise zimanuka urya munsi, zaciyeho zivuza amahoni. Halo, we Ravi. Nyine ahangaha ndi kumwe n'umudamu mushyashya nyine ufite gahunda tu. Niwumva ni wanashona wangu. Ko twebwe nyine baba bamaze kutuvumbura. Nibo bamaze batika cyane umuntu mushyashya. Turi ahari ku gasima nyine. We tibuka dusanga ntaribi tubisoze, ntaribi Imana. Ariko man, ibintu man, ibintu turi gukora man, tuzabyicuza bakinuwe. Turagwiga amafaranga agaragara ngo tugiye kwica abantu no kwambura. Ntaribi nyine uko tebuka ntaribi. Sawa sawa sawa, turi kumwe. Wa mujama. Ntabwo urabura. Yego, njye mba ndi mu mirongo neza mwana. Baduteza abantu. Reka reka, hano ni mu bwami bwacu. Ubwo nibaze ko ibintu byose wabimubwiye. Fo. Tujye kubikurikirana rero, ntusare ikintu gisigaye. Ndanashonje man, ndanashonje. Ni nanjye bimeze nabi mu nda, ahubwo turebe ibyo ari byo. Tugenda, hari igihe twakwata ku muntu. Kagaseta man, kirimo hepfo nyine. Ko ahangaha urabizi ko leta yaratuvumbuye. Ngaho mubanze. Kinagemo no hepfo. Cyo hanyu twaje. Ayo, mwese amaraso ashyushye. Nizere ko wamubwiye situation zose ukuntu zimeze, iri shyamba. Kwataka bro, ngiye kwataka, ndabizi. Umva se. Man, njyewe noneho ntabwo muzi ikibazo mfite. Ubushije byagenze neza, ubu noneho nta bintu byazaga turi bugire, murabizi. Ariko ibyo mukora byose mumenye ko ahangaha iki kino gihugu turimo si icya so, si icya nyoko. Ibyo mukora byose mumenye ko byanga byakunda ibintu bigira iherezo. Nizere ko uyu mujeni wazanye ashyushye. Kugira ngo numve ko ndenze, ejo bundi nakabye umuntu nsanga afite igisasu nacyo nyitsindira, bahise bagitwara, nahise nyitanga bahita bakijyana. Ibi ko turashatse tukabona boro zawe ukuntu Ahubwo njye urenze. iyi seta yanyu nitsanga itarimo ibiceri nzahita mbayoka, ni ukuri ko Imana nzahita nigendera. Nakwiyicira. Shumi, njye Shuma kugira ngo ugende uduteze abantu. Nakwiyicira. Noneho na bodaboda njye ntabwo njya nzisiga, reka reka mani, njye narawumuye mani. None se, umva se, ishema tugiye ku mihigo man. Tugenda, ahubwo turi gutinda. Ku mihigo, man. Iyo mu nda binameze nabi. Umva se, urashaka iki vuba vuba man, tuvamo kare. Aho mani, hari ikintu ndi kumva, ikintu wumva hariya hepfo. Wagira ngo ni nk'ihene ikurisha. Ntabwo kiri kuva man. Reba nyine turebe ibyo ari byo. Mba reba mujini man. Muze man. Wesha ibeshye rukanka ibeshye. Bitagwica, bitagwica. Bayo hano, bayo hano. Bitagwica, mbasi kazamura, kazamura. Kazamura hano. Iri shyamba urimo kujyamo ni iryatsi. Kimwe, kimwe, kimwe man, kimwe. Iryatsi. Nawe ucika, nawe ucika. Umenye ko uri umwapfukaminsi. Reka dutwike. Iri shyamba bakubwiye amateka yayo. Akira man, akira sha. Wewe Betty. Akira. Kirumba hasi vuba. Ufite ikibundi kwanza. Ufite cyangwa. Zamura amaboko. Ngo niki? Niki? Yarenze gukira muzehe. Hasi Iri kwa shyamba muganga. rarizi. Oya. Ni iryaswa. Ufite cyangwa umufuka. Itukura mbere ufite mu mufuka agira ngo. Zana hano. Ariko uzi ko twe tuba twaburaye bro. Nanjye ntaburaye uyu munsi. Waburaye uza guca imiti. Waburaye woza guca imiti y'abarwayi wowe. Dore ni imiti. Zana hano. Afite Wanyu muri abapfumu. Hasi gira vuba ariko. n'ikintu. Ambura, ambura hano umupira, ambura umupira, zana hano umupira. Uramugira. Kuramo vuba vuba cyangwa utenge ujye musoza. Agapira Kaza hano. k'igihumbira. Harimo bibiri. Uyu ni nk'umwe wa Yesu, nawe bitandatu, mumbabarire rwose. Mumbabarire rwose. Izo nkweto. Saza musana. Inkweto z'iwapi Umva rwose. Tuvuze ngo iki? Inkweto z'iwapi rwose. Kandi iki kintu ngo ntakirya. Mwica. N'ipantaro turayisigarana. Oya. Basi mureke mbaye Bitugora rero. ipantaro. Zana vuba vuba. Bitugora. Mureke basi wenda mbaye ipantaro. Kuramo ipantaro. Aho kugira ngo inkweto zanjye muzigabane. Atagucika, atagucika. Atagucika.